hano bacari hano. Ndacyahari nakurindiriye nshaka ko tuganira. Yego. Yewe sha hano urabizi turi inshuti rero cyane. Ariko sha ubaka akanya nkeneye sheri wanje cyane cyane pe. Nta kintu na kimwe rwose nabasha kuvuga na somana na sheri wanje. Nda akantu gake nshaka ko tuganiraho. Aha. Reka. Kukwibwira genda uzabumbwira biri serious shinga nabumbwire genda uzabumbwira yewe nukure nkumbuye ubuzima bwo mu rugo nkumbuye umwana wanjye n'umugore wanjye nkuye gusubira mu rugo pe. Hoya muretse ukajya mu rugo ntabwo wakwibuka isezerano twajyanye nge nawe ntabwo ngemera rero. Hoya reka njye mu rugo njye kureba umugore n'umwana ariko uzi ko umugore wanjye azi ko nagiye kubera ibyo yakoze. Wimbwira iby'umugore wawe ariko urambwira iby'umugore wawe biranda ntabwo nkeneye kubyumva. Gusa ariko kubw'umwana wawe ndakure kugenda ujye ukemura ibibazo byo mu rugo rwawe. Nibyo rwose. Wikwihutira kuvuga ngo nibyo rwose biraba kuri kondisiyo imwe. Uragenda mu rugo rwawe ujye ukemura ibibazo birimo nanjye ndarogesha sifa kugira ngo mu rugo rwawe utazagenda ukirara ukumva ko nyine ibintu byarangiye hagati yanjye nawe. Ubwo sifa agiye kubigita ingwate hagati yanjye nawe. Byemere cyangwa ubyanjye kuroga sifa ubwo byaba ari bimenye ikigaragaza ko ari ingwate yuko nge nawe dufitanye amasezerano cyane rwose. Ntago nabikwemerera ibyo kuroga sifa byihorere. Sifa n'umwana wanjye ndamukunda ntago nabyemera rwose. Tekereza ibindi byo ntago nabyemera. Uwo mwanzuro rega nagiye kufata nawe utekerejeho nawufashe nawe utekerejeho kandi singomba kubihindura niko bigomba kugenda. Utazagenda ukirara mu rugo rwawe wibaza ko ibintu byarangiye. Ngewe sifa ngiye kumurogesha kandi ngiye Uganda. Urabeho. Mbezi sifa we karame mama wa ndebeye kaka cyaguro n'intuze na kaka begeti njyana kwepfiriya mu murima ko ari gihe nasanga utunyanya twarahiye. se wabirebye uko ariho si uho wabiraje ariko wa mukobwa ugira ubunebwe mbireba hasa ndarana n'inyamuro n'imbegeti. reba aho haruguru mu nguni niho nabi hari ndebera aho hepfo aho gaho asike uyu mukobwa mana nyagatsa reba aho ngaho njyewe ndarana n'inyamuro n'imbegeti birakenze oya birakenze byirebere. Nari uri kuntesha umutwe nawe mu gitondo ari mbonye uwo mbwira ubu nimenya ahantu biraza bari kubona uzimarira iki ubundi nakabaye njya kubagara ibishyimbo se tamubwira kundebera inyamuro ntareba indobo ntago ari ngiyi imbere yawe washyano nasi inyamuro ntago ari ceceka wakubyo we ceceka kaburanira ceceka aho ngaho ziba aho ngaho utantera n'umwaka unanirwa no bagutera umwaka usore wambya Nguseka iki se ko uri kwisetsa?
navuga nishimye. uyu munsi byanangaje byishimo uburyo waje kansimbukira ukanyambira leta ubwira nita ngatahe mfite amatsiko rwose yo kumenya ikintu wanshakiraga ku buryo utibuka no gusezera ku mushyitsi. Ntabwo wakumva ibyishimo ufite mugabo wanjye. Bitewe n'iki se? Nzi ko nta kintu cya danje nakoze. Mugabo wanda hari ikintu nshaka kugusaba. Kunsaba? Nta kibazo. Mba ngifite ndakigwa. Ntakiburira hese. Nanjye ndakigwa. Nshaka kumbwira amateka yawe nyine ukiri mu cyaro aho muvukana na mama wawe nyine byose. None se shire Karame tumaze igihe tubana wenda nubwo atari kinini cyane iki gitumye uyu munsi mbaza icyo kibazo. ahubwo se si Karame nari nibagiwe utongera gukora amakosa wa mukobwa we dore ko ujya uvuga ngo nkubwira nabi ari hejuru yo kutumva kwa wagira ngo wari ibivumvuri dore ndagiye hariya ni haraye tujomba turimo turatujumba uturonge wenda ngo kubihata ngo nibitoye ngo nguritema uturonge imboga se wagiye muri ka karima ko kwantuza urabura mutuboga tubana gutya two kurisha birabijumba sundo nyane ibi imboga zaba isose ko yibaga ihene ntago wakuze niba umurage wa papa bari wamfata wowe nkubwiye ko uronga turatujumba ukajya no gukura utuboga dukeya muri ka karima ko kwa Yohana nanjye ndako mama ngiye ntaho nkomeza kwiba imboga nta kibazo ndabitekeraho ndabironga mbitekeraho je nta cyo ubikora uko ubishaka urishyano n'ubundi narindo uwambwira kuva igihe cyose tumaranye ntigeze wimbaza kubera icyo wimbajije umunsi. Shire mbwira hari impamvu kandi iyo mpamvu ni nziza kuri wowe. Subiza ko nta kintu nakubwira. Nziza kuri njyewe? Ahubwo se sho ko naherutse ujya kwa mama wamusanzeyo? Ntabwo namusanze rwose mbabarira winabimbaza. Ahubwo se shire Karame wambwiye bike uzi kuri mama Eva. Okay, hagati aho reka mbere ku murongo nari kubica inyuma. Warumbajije ibijyanye n'ubuzima bwanjye byo nabayeho mu cyaro. Gusa ahahise hanjye ntabwo ari heza, ni habi cyane. Sinzi ko makubwiye wakomeza ukankunda, niyo mpamvu mba numva utanahamenya. Kubukunda ni inshingano kuri njyewe. Nambwira kuri biki rero waba uzi kuri mama Eva. Mama Eva? Yego. Mama Eva wacu se? Kubi ngutangaje se. Mama Eva si umuzi ute? Kosha nyokari ntabwo rwo nicyo we yagiye navuze ngo yagiye hanze umvura nkubwire iwanyu nabagurije amafaranga menshi agera ku 400. ayo ngayo ngo yari inkwano gusa urabizi neza ko nyine atagikundana byarangiye byanjye nawe
rero cyanzanye aha ngaha ndashaka ari amafaranga yose uko angana kandi ndavanganya ajyanye uranyumva kubimbwira nkaho wayampaye se none yaguhaye mbaza mvombe ayo wampaye ibi byose uba ugiye kubyishyura aha ari nawe i Kigali ngo yaje kukureba mama Eva wacu byaba bitangaje none se ubu ndabona bitekerezaho simbyiyumvishe kumva ari wowe uri kuvuga mama Eva ari kwa mama se yego niwe namusanze yewe none se banza umbwire mama yarakubabariye sha nawe ndeka sheri wanjye siko nasanze nawe uhari ngo se niba ari ibyo rero shiri wanjye reka tureke kwishima ahubwo ndumva twatangira tukaba turira kuko igihe cy'amahirwe ni ukuri nari nishimye ariko isaha iyo ari yo yose mama ashobora kuza akadusohora muri iyi nzu ye abizi twatunganye twenda no kurwana simpamya ko yaturekera muri iyi nzu wumva utuje sheri wanjye ibyo byihorere rwose kanyoni kanjye ahubwo sheri nshaka ushaka iki kutari kukivuga nshaka ko nirinda ijoro rikazambera amateka mutera tumvise n'iki ngira nsubirira amahirwe nshaka ko nirinda iri joro rikazambera amateka kuri njye nawe mutera inda nawe uransetse rwose ese kuko biri kintu ushaka mutera inda cyane banza urebe eguka mwereke ndeba neza umushaka mutera inda yego ese ubwo umwana twazabyara yazabasate ariko se ufite ikihe kibazo njye nshaka ko nirinda reka buriya ndi kubishaka reka nyine nkubwire uri kundeba neza mvumbwira wa mishu umva ngiye kugusambanya urumva uri neza mwica aho kundi uri bukuntu agiye amutereta inyangasha ntasona Sifa we umva na nyukasha njizwa sibyo winjira ziba umva rukecuru we urimo uranyumva neza ko kireba gusa umva ahangaha turi batatu gusa urumva ngiye n'urukoga rwawe reba sindi uvuge menshi urimo uranyumva ndakeka amafaranga yanjye mwari we n'urukoga rwawe uyazi nawe tega amatwi wumve uranyumva ndayashaka rero amafaranga urahitamo nica inyuma cyangwa nawe reba hano se cyangwa nsambanye umukobwa wawe ubundi amafaranga yose mu ndimo birangire